Yes, mwongeye kwirirwa neza, mumeze mutabana inshuti zanjye ndi kubareba. Ndi kureba hano mwicaye muri kureba iyi video, ndabasuje. Uyu munsi rero nabazaniye ibintu byiza. Natembereye mu kigo cyitwa Well Bright Academy. Uri kucyumva icyo kigo? Ni ikigo giherereye hano Kacyiru. Umanutse uri kuva kwa ambasaderi w'Abanyamerika ku muhanda w'amabuye, uhita ukibona ahantu kiri icyo kigo. Kibamo abana bazi ubwenge. Bishe kuntu bazi ubwenge. Wa mubyeyi we nimba uri kureba ino video ukaba wumva ukunze iki kigo, ihute Kacyiru bahite bakwandikira umwana. Okay, tugiye rero kujya muri recreation. Abana bajya muri recreation nk'uko bisanzwe. Reka mbereke ukuntu abana bazi gukina umupira w'amaguru, football. Abana bagiye kubakinira umupira, murebe abazi gutsinda ibitego, abatazi gutsinda ibitego, ariko bazabimenya ndabizi. Kurikira urebe. Mubantere bravo. Ubu rero tugiye kuganiriza abana twasanze muri rino shuri. Kurikira wumva, hari abana bazi Igifaransa, hari abana bazi Icyongereza, hari n'abo numvishe bazi Ikinyarwanda cyiza n'Igifaransa cyiza n'Icyongereza cyiza. My name is Tiswarsen. Where do you study? Well Bright Academy Nursery School. It is in Kacyiru, St. Augustine District, Kigali Province. Good. Clap your hands. Head. Where's your head? Shoulders. Arms. Yes, good morning. How are you? I'm fine, thank you, teacher. What is your name? Raphael. Nice to meet you. Nice to meet you. I love you. I love you. Bonjour. Oui, bonjour. Comment ça va? Ça va bien, merci. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Ushumutanjevu. Comment va papa? Papa va bien. Comment va maman? Maman va bien. Comment s'appelle papa? Papa s'appelle Albert. Comment s'appelle maman? Maman s'appelle Cécile. Quel âge as-tu? Tugiye kuganira rero n'umuyobozi w'iki kigo Well Bright Academy. Agiye kutubwira zimwe mu mbogamizi yahuye nazo muri uyu mwaka, kuva uyu mwaka watangira cyangwa se iki gihembwe cyatangira. Agiye kutubwira inama yahereza ababyeyi bose muri rusange. Mureke tumuha akanya. Amazina yanjye nitwa Feza Alphonsine, akaba ari uhagarariye kino kigo nyine mwaje gusura, cyitwa Well Bright Academy Nursery School. Giherereye mu murenge wa Kacyiru, akagari ka Kamatamo, mu mudugudu w'Amajyambere. None se twasuye kino kigo, twasanze muri mu masomo, abana bize ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Ese ni irihe banga mwagiye mukoresha kugira ngo abana babe bageze kuri ruriya rwego? Ibanga nta rindi, twubahirije karikurumu ya leta, cyo ni icya mbere. Ikindi ni amahugurwa twagiye duhabwa atandukanye, niyo yadufashije nyine kugera kuri ireme ry'uburezi mwabonye. Yego, none se ko mwaka ushize twagiye twumva ko hari amatangazo yuko mutangira bitinze, mbere ntihongeye kujya muzindura abana nka mbere. Ese nta mbogamizi mwahuye nazo kuba byarahindutse kuri iyo? Imbogamizi zo twahuye nazo nta zindi, ni uburyo cy'ababyeyi batahise babyakira mu buryo bwo kuzindura abana. Cyagaragaye ni ugukereza abana, ariko tugenda tuganira nabo, byagiye bigenda bigira impinduka kugeza ubu rwose. Turizera ko mu gihe gito abana bose bazajya bazira ku gihe. Gukereza abana bari kurenza ya masaha leta nayo yari yagenwe? Bari kuyarenza, ugasanga birangiye. Usanga bari gukererwa bayarenza. Ese hano kuri kino kigo mwakira abana bari mu bihe byiciro? Twabonyemo utwana duto, abenda kuba bakuru gato. Mwakira abana bari mu bihe byiciro cyangwa se imyaka? Murakoze cyane. Ni ukuvuga ngo kino kigo dufite ibyiciro bitatu. Ni amashuri atatu.
ishuri rya mbere ryitwa baby, irya kabiri baryita middle, irya gatatu ni top. Tukakira abana rero guturuka ku myaka 3 kugera kuri 6. Top rero nta bana tuba dutegurira kuzajya mu wa mbere. Twabonye mukoresha n'icyongereza n'igifaransa, mbese indimi zose nabonye hano zikora. Ni ubuhe butumwa wagenera ababyeyi kuba muri kwiga muri kino gihembwe? Ese urabasaba iki? Ese n'icyo ubona bakwiye gukosora? Ese n'icyo ubona bakwiye kugufasha kugira ngo rya reme ry'uburezi twasanze hano murusheho kurisigasira? Icyo dusaba ababyeyi ni ukurushaho gukomeza kutuba hafi, mu nama batugira nk'uko bajya bazitugira, mu bitekerezo, mu bintu nyine babona bishobora gutuma ireme ry'uburezi rirushaho kwiyongera. Murakoze cyane.